mu bihugu bimwe na bimwe imfungwa n'abagororwa bemererwa kugirana umwanya nabo bashakanye bakanakora imibonano mpuzabitsina ibizwi nka conjugal rights cyangwa se conjugal visits ariko mu Rwanda amategeko nabyemera kuko ariho agena amasaha yo gusura kandi mukabonanira ahabugenewe ku karubanda ari nako umucungagereza abari muri metero nke cyane abacungira hafi icyakora ngo ibi mu mboni z'abaturage itangazamakuru ryacu ryavugishije basanga ari imwe mu mpamvu imiryango imwe n'imwe ibanye mu makimbirane bashingiye kukuba bamwe bananirwa kwihanganira gutegereza igihe abo bashakaniye bazarekurwa bakabaca inyuma binajyana no kubyara hanze cyambere nk'igihe umugabo yafunguwe cyo gihe yaje agasanga umugore amuciye inyuma cyangwa yarabyaye mu gasozi umwana utaruwe ntago byanga bikunda ntago urugo rwagenda neza umugabo ntago cyo gihe ashobora no kubaho kwicuza kuvuga ati nk'ubumvuye muri gereza niyonjemo n'ubundi nabwo ni gereza baradashobora kwihangana bigatuma baryamana n'abandi bagabo bibaho inshuro nyinshi ugasanga umugabo arafunze yazafungurwa agasanga umugore yatwawe n'abandi ugasanga yaranabyaye afite abana bashobora kumufunga iyo myaka icumi wenda afite nk'imyaka mirongo itatu agasanga yarabyaye mu rugo hakaza mundi mwana nese urukumva bagira niba bamufunguye bazagirana amahoro si ukugirana amakimbirane kuri bo basanga hakwiye kubaho icyumba cyabugenewe ku magororero yo mu Rwanda maze rimwe mu gihe runaka uwo bashakanye akageza bakabonana ngo nibyagabanya amakimbirane gusa ahubwo ngo ni n'uburyo bwo kongera guhuza umuryango hirindwa impamvu za usenye wenge numvaga leta ishizeho ubwo buryo bwo kumva ko yashyiraho icyumba mu magereza cyo kujya umugororwa abonana n'umudamu yashyize hanze byaba byiza cyane kurushaho ayo makimbirane yagenda acika kugeza igihe birangiriye byose byabafasha kuko ari wa wundi ufunzwe aba acyumva ko ari kumwe na wundi yasize mu rugo na wa wundi wasizemo kandi akumva ko aje areba uwo bashakaye n'ubundi bari kumwe n'ubwo ari mu bibazo ariko akiruwe ubu ngubu hari igihe bafunga umuntu bakamukatira imyaka myinshi urumva umuryango we yarasize inyuma usiga uburaho nk'umudamu hari abadamu badashobora kwifata ariko iyo abashije kugusura kuri gereza mukajya aho muri icyo cyumba mukiherera nibura nawe atahanezerewe mu nyungu z'umuryango nge numva nyine yuko icyo cyumba bagishiraho wenda umugore kwifata byaba byamunaniye wa mwana nubwo yavuka akavuka ari iki ari uw'umuryango nk'uko twabitangarijwe n'umwe mu baherutse mu igororero vuba ari gutifuje ko umwirondoro we tuvuga avuga ko kubera kutabonana n'abo bashakanye hari bamwe bayobotse ingeso mbi zirimo kwikinisha n'ubutinganyi bibaho nyine barikinisha benshi barikinisha bibaho uti gute bibaho nk'uko umugabo ashobora nonese ntibatingana muri gereza ntibatingana ntema batinganyi batingana kubera umubiri we uba ukeneye umubiri uba ukeneye igitsina Dr. Ugira Shebuja Emmanuel Minisitiri w'Ubutabera w'u Rwanda agaragaza ko iyi yaba ari ingingo yo kuganiraho igihe byaba biri ngombwa ariko ko kugeza uyu munsi iyo umuntu akatiwe n'urukiko yamburwa uburenganzira ku bintu bitandukanye kandi ngo n'ubu bwo kubonana n'uwo bashakanye nabwo burimo bw'abayambuwe ukora ko kugeza ubu mu Rwanda ni bumwe mu burenganzira bwo wambuwe bitewe n'ibyo uba wakoze ariko ubwo nabyo ni ibintu bagenda baganiraho bakareba niba ari ngombwa icyo bitari ngombwa cyangwa atari priorite muri byinshi abantu baba bafite byo kugeraho nubwo hari abashyigikiye ko abagororwa bahabwa uburenganzira hari n'abagaragaza ko kuba umugororwa yakwemererwa uburenganzira nk'ubu byaba bimeze nko gufata umuntu wakoze icyaha ukamushimira mu gihe ahubwo akwiriye guhabwa igihano gituma yitekerezaho agahinduka ku buryo ubwo burenganzira azongera kubusubirana yarazinutswe icyabo mwambuye nubwo mu Rwanda n'ategeko ryemera conjugal visits ariko bitewe n'amasezerano u Rwanda ruba rwaragiranye n'ibihugu u Rwanda rucumbikiriye imfungwa hari bamwe mu magororero yo mu Rwanda bemererwa uburenganzira bakabonana n'abo bashakanye kugeza uyu munsi bukaba bwemererwa abo mu gihugu cya Sierra Leone gusa bari kugororerwa mu Rwanda cyubahiro gusabira gadi Flash TV